ikaze bakunzi ba Torotoro Channel. Channel inyuraho inyigisho z'ubuhinzi cyane cyane ukoresheje ikoranabuhanga, aho twita kuri Torotoro n'imirimo ikoreshwa. Muri uyu mwanya rero tugiye kureba igice cya kabiri cya Torotoro, nkuko twabivuze mu gice cya mbere cyabanjirije iyi video cyitwa Transmission. Transmission ni iki, ikora gute, ndetse n'ibindi bibazo byose bigiye bishamikiyeho tugiye kubireba muri aka kanya. Muri kumwe na Venus. Igice cyitwa Transmission rero kuri Torotoro ni igice kigizwe kiri hagati ya moteri, kuko twabivuze moteri nicyo gice gitanga imbaraga cyangwa se source of power. Hanyuma Transmission kikaba igice gikurikiraho, kikaba hagati y'iyo source ya power ndetse n'amapine ariyo akoresha za mbaraga tuba dukeneye kuri moteri. Icyo gice cyo hagati rero gihujwe n'akandi gace gatoya kitwa clutch cyangwa se embrayage iri hagati y'iyo transmission ndetse na moteri. Twari twabivuze neza ko moteri imbaraga zayo uko ziboneka, hanyuma tusoreza kuri flywheel ndetse na ariyo ifunze kuri crankshaft. Aho rero kuri flywheel niho hahita hafungirwaho icyo twita clutch system, ariyo iba irimo disque. Iyo disque ikaba ariyo idufasha kwambutsa imbaraga zivuye kuri moteri zijya muri mu gice cya transmission. Ahangaha umuntu yahita avuga ko ari kuri gearbox cyangwa se boîte ya vitesse. Hanyuma izo mbaraga iyo zimaze kwambuka zikagera muri iyo gearbox cyangwa boîte ya vitesse, niho tuzagenda tuzihinduranya, ariko tukazihinduranya mu buryo tuzamura torque cyangwa se speed bitewe n'imbaraga tushaka ko ziboneka ku mapine bitewe n'aho turimo gukora. Tuvuge niba turimo guhinga cyangwa se niba turi kugenda mu muhanda, tuzajya tugenda duhinduranya ayo mavitesi bitewe n'uko tubikeneye. Nari mbivuzeho rero, torque ni uburyo imbaraga mu Kinyarwanda, torque nabwo turabyita imbaraga, nubwo na power byose tubyita imbaraga mu Kinyarwanda, ariko power ya moteri cyangwa se imbaraga zose zatanzwe na moteri ziba zifitemo ibintu bibiri aribyo torque na speed. Power rero iba ni igikubo cy'ibyo bintu bibiri, torque na speed, bikaba bivuze ko iyo kimwe kizamutse ikindi kiba kimanutse. Torque niba tuyizamuye ubu speed iragabanutse. Speed ni uburyo navuga ko tubibara mu buryo tractor iri buze kunyaruka. Noneho torque tukabara ko ni imbaraga iri buze kuba ifite. Ariko bikaba byumvikana ko iyo twafashe ko irimo gutanga torque nini, ubwo biba bivuze ko iri buze kuba igenda gake gake. Hanyuma kuri speed, wo speed niba yiyongereye ubwo irirukanka, hanyuma ariko imbaraga zibe zagabanutse. Ibyo ngibyo bireberwa cyane nk'iyo turimo kugenda tuva ahantu hamwe tujyana ahandi mu buryo twihuta, cyangwa se iyo tuzamuka umusozi, cyangwa se iyo tumanuka, cyangwa niba turimo kugenda mu murima. Ibyo wenda turongera tuze kubigarukaho. Ariko tugarutse kuri iyo clutch yacu, cya gice kidufasha guhuza moteri n'iyo gearbox. Ni ukuvuga ngo murabizi hari amapedale tugenda dukandagiraho. Iyo clutch idufasha gutandukanya moteri n'igice cya transmission, ari cyo cyane cyane turimo kwibanda ku unite imwe ya gearbox. Tukabitandukanya cyangwa se tukabihuza, ako niko kamaro kayo. Nk'iyo tugiye gushyiramo gear cyangwa se guhinduranya za speed, niho tuyikandagira kugira ngo duhindure vitesi neza, hanyuma tukongera tukabyegeranya turekura kuri cya kirenge cyacu cya clutch. Hari ahantu kiba kibonetse. Gearbox ni igice cyo muri transmission, nk'uko twabivuze, kigizwe n'ama engrenage cyangwa se ama gears agiye
ari angrene cyangwa se agiye afatanye na navuga ko ari angrene abiri abiri ariko ayo ma gears akaba ahuye atandukanyije diameter navuga umuzenguru haba hari ifite diameter nini n'indi ifite diameter ntoya aribyo bita gear ratio kuri ratio runaka imwe niba ifite mu rugero amenyo nka 28 indi ikaba ifite amenyo 12 ubu icyo gihe bivuze ko ifite gear ratio ya rimwe utudomo tubiri kabiri ubu icyo gihe bikaba bivuze ko ayo mapinyo imwe izafata imbaraga zivuye kuri moteri izihereze iyindi noneho nayo iyo yindi ya kabiri ihite izohereza ku bindi bice bisigaye bya torotoro ubwo igice cya nyuma kizaba ari diferensho ikaza bidakomeza hanyuma uburyo izo mbaraga zizava ku ipinyo imwe zijya ku yindi hari akandi kantu kagomba kuzamo hagati kahuza ayo mapinyo ariko bitewe n'ubwoko bwa gearbox cyane cyane reka tuvuge ku bwa dukoresha muri torotoro icyo gihe tubihuza dukoresheje agasynchronizer ako gasynchronizer nako kugira ngo tugakoreshe bihure tuba twakoresheje ya revie yacu ya vitesse tuba dufite ahagana hejuru kuko ayo magias yose abari mindani ntabwo tuba tuyareba nuko twebwe tubizi yuko ari uko abameze hanyuma tukagira rero amagia umubare mwinshi cyane ku buryo tuzagira za vitesse y'imwe kabiri gatatu kane komeza kuzamuka bitewe nuko uwakoze iyo gearbox nyine yabiteguye hanyuma rero izo gears kugira ngo tubone gear ya mbere ya kabiri n'iya gatatu bigenda biterwa na wa muzenguruko wa gear zigiye guhura uko arebye nkuko nari nabivuze turongera twibukiranye kuri torque na speed bivuze ko niba gear ebyiri zihuye zitandukanyije diameter bivuze ko hari yazanye imbaraga hari niyakiriye imbaraga iyizanye imbaraga niba ari nini cyane ubwo igiye kuzihereza agatoya bivuze ko icyo gihe niba iya mbere igiye gukora umuzenguruko wuzuye izawukora mu gihe ka kandi yahereje kubera ari gatoya ko kagenze inshuro nyinshi tuvuge niba ari ya yindi yari ifite amenyo 28 nkuko nari nabivuze ikaba igiye guhereza ifite amenyo 12 ubwo iyo ya mbere izakora umuzenguruko wuzuye iya kabiri imaze kwizenguruka kabiri icyo gihe nibwo tuzabona speed nini hanyuma ubwo toke ibe yagabanutse kubera ko kaka giya gatoya kihuse cyane hanyuma niba tugiye gushaka toke bivuze ko tuzafata kaka giya gatoya akaba ariko kagiye guhereza ya giya yindi nini ubwo niko muri giya box imbere biba byubatse noneho ubwo kakandi gatoya kazikaraga inshuro nyinshi ariko ya yindi nini yikarage inshuro nkeya icyo gihe tuzabona speed yagabanutse toke yamaze kwiyongera niko bigiye byubatse muri giya box ubwo niho hahandi ubonera tuvuye kuri vitesse ya mbere tukagera ku ya kabiri tukagera ku ya gatatu gutyo gutyo tukazamuka bivuga ko buriya iyo turi kuri vitesse ya mbere tuba dushaka imbaraga nyinshi kugira ngo tractor yacu ibashe guhaguruka igende kuko buryo ibifite resistance nini ni nayo mpamvu itangira igenda gahoro buriya speed iba yagabanutse ariko torque yabaye nini ibyo bikaba binafite icyo bisobanuye iyo turi mu murima iyo turi mu murima buriya tuba dukeneye imbaraga nyinshi noneho bigatuma tractor yacu igenda buhoro ariko imbaraga iri gutanga ari nyinshi tukabasha guhinga ubwo bikaba ikinyuranyo nk'iyo turi mu muhanda turimo kugenda tuvuye ihuye tugiye i Kigali n'urugero bisaba ko twebwe tuzaba dukeneye kwihuta noneho ubwo tukazamura speed ariho hahandi tuzashyira nko muri vitesse ya gatanu n'urugero high speed bitewe n'uburyo tractor yacu yubatse tugashyira nko muri vitesse ya gatanu tukagenda ubwo bivuze ko speed yiyongereye niyo mpamvu turi bwirukanke noneho
imbaraga ubwo zagabanutse toke yagabanutse nuko nguko bigiye bimeze muri tractor rero tugira transmission z'ubwoko bubiri nizo zizwi cyane nubwo cyane cyane dukunze guhura n'ubwoko bumwe bwa mbere aribwo manual transmission cyangwa se transmission dukoresha intoki cyangwa se amaguru yo gufata ambriage niho hahandi tugira ya ambriage dukandagira n'ikirenge dutandukanya cyangwa se duhuza moteri na transmission cyangwa se na gearbox tuwa specific hanyuma na za gears nkuko narimaze kuzivuga tukazihuza dukoresheje gear lever n'akaboko k'umuntu tugakura mu ya mbere tugashyira mu ya kabiri uko tubishaka iyo niyo manual transmission ari nayo dukunda kubona muri trotoro hakaba n'ubwoko bwa kabiri rero bwitwa automatic transmission hahandi trotoro yacu bitewe na speed moteri irimo gukoreraho cyangwa se acceleration irimo gukoreraho ya gearbox yo yibwiriza igashyiramo gear runaka bitewe naho turi niba turi kuzamuka niba turi kumanuka niba turi gutambika niba turi mu murima yo ikagendera ku buryo resistance ya trakteri iri guhura nazo n'uburyo speed ya moteri irimo kuzamuka cyangwa kumanuka noneho iyo gearbox yo ubwayo ikihitiramo gear igomba gushyiramo niba ari rimwe niba ari kabiri niba ari gatatu iyo ngiyo gusa yo ntabwo dukunze kuyibona cyane cyane muri torotoro ariko zombi uko ari ebyiri zirimo kandi zirakoreshwa niyo mpamvu rero twibanda cyane cyane gusobanura iyo ya manual kuko niyo dukunze gukoresha muri torotoro niyo duhura nayo cyane za mbaraga zacu rero bitewe na gear twahisemo zirasohoka zikagenda inyuma zikinjira muri differential hari igihe zihita zinjira direct kuri differential cyangwa se hakanyuramo icyo twita upgrade transmission iva kuri gearbox igenda yinjira muri differential unit ubwo ni uburyo bubiri iyo differential unit rero akamaro kayo nayo igizwe n'ama gears koze ku buryo zambaraga zivuye kuri gearbox ubundi ziba zari ziri axial ni mouvement iri axial ya unité ya differential ihita zihinduramo mouvement iri transversal ugereranyije n'iri ya axe ya torotoro nyine hanyuma igahita zishyira kuri ya mitambiko ifunzeho amapine hari yes ikazishyira kuri ya mitambiko y'amapine noneho amapine akikaraga torotoro ikaba yabasha kugenda hari n'ubundi buryo rero izo mbaraga nazo ziza directe zikaza zikagera kuri ya pitio hari shafti ituruka imbere ifite umwanya wayo inyuramo igaturuka kuri ya flywheel ikigendera ikanyura muri gearbox ariko nayo ikaza kugira kandi ka unit nako ushobora kwita ko ari gearbox kubera ko ushobora guhinduranya ugashyira kuri speed wenda ya 500 n'igihumbi cyangwa se ugashyira muri netre bitewe n'uko bishaka hanyuma bigahita bisohoka bikajya inyuma kuri ya pitio shaft hahandi isohoka yikaragira inyuma ariho ushobora gushyiraho pompe ushobora gushyiraho ibintu bitandukanye bitewe n'igikoresho kiri bukenere izo mbaraga hanyuma rero gearbox differential igize igice navuga ngo ni igice cya nyuma cya transmission kuko ihita ihereza amapine ariko ikagira n'imimaro navuga ngo itatu y'ingenzi uwa mbere n'uwo navuze wo gufata za mbaraga ziri axial ikazigira transversal hanyuma akandi kamaro ka kabiri nuko ituma amapine abiri ari ku mutambiko umwe ashobora kwizengurutsa cyangwa se guturuna kuri speed zitandukanye tuvuge nk'iyo tugeze mu ikorosi mwarabibonye iyo ukata hari ipine yihuta kuruta iyindi
ibyo rero ni akamaro ka differential hoki hanyuma hakaza n'igihe turi mu murima cyane cyane tuba dukeneye yuko aya mapine ashobora gutizanya imbaraga tuvuge niba tu ipine rimwe rigeze nk'ahantu hashaye icyo gihe ntabwo riba riri gukora turarokinga ya differential yacu ubwo bikaba bitumye ya mapine agenda asa nkaho ari ku mutambiko umwe nta kindi kintu kiyatandukanyije nibyo twita rock diff hari akantu dukoresha tukarokinga differential cyangwa differential ku buryo ya mapine asa nkaho agiye ku mutambiko umwe ya yindi iri ahantu heza igahita itwara ya yindi yari yagize yagiye ahantu habi noneho bikigendera bikagendera rimwe traktori yacu ikagenda ubwo nimvuga traktori ni torotoro ni amagambo atandukanye ubwo rero imbaraga zacu murumva ko zivuye kuri moteri hahandi zavukiye source of power zinyuze muri clutch clutch izihereza gearbox gearbox zimaze kugeramo tuzihinduranya uko dushatse toke na speed tubihindura uko tubishatse bitewe naho nubwo dushaka kubikoresha tumaze kubihindura tubyohereza muri differential differential yacu irabyakira ihita ibitanga ku mapine yombi iry'iburyo n'iry'ibumoso hanyuma birangiye traktori yacu ishobora kuba ya moving ikindi turongera dufata za mbaraga zacu zivuye kuri moteri ziraza zica muri gearbox hari shaft izizana cyangwa arbre ikazizana ikazigeza mu kandi ka unity tuzihinduriramo speed speed tukayizamura cyangwa tukayimanura ubwo zigahita zijya kuri PTO cyangwa power take off hahandi dushobora gushyiraho threshing machine dushobora gushyiraho water pump dushobora gushyiraho isuka isanza bitewe na implement dushaka kwatachinga kuri traktor yacu ubwo ni uburyo bubiri imbaraga za moteri tuza tukazikoresha dukoresheje ya torotoro yacu tukazikoresha akazi runaka ubwo birumvikana ushobora kuyikoresha ihagaze icyo gihe tugakoresha za mbaraga zanyuze muri PTO cyangwa se tukayikoresha igenda byose bishobora gukorera icyarimwe Torotoro yacu rero hari izo mujya mwumva ngo ni two wheel driver ngo ni four wheel driver nubwo inyinshi buriya dukoresha mu buhinzi ziba ari four wheel driver no kuvuga ngo bazita two wheel cyangwa four wheel driver kubera iki ni itandukaniro n'uburyo zakira imbaraga zivuye kuri moteri n'uburyo zigera ku mapine hari igihe izo mbaraga zivuye kuri moteri ziza zikigira ku mapine y'inyuma kuba tukaba dufite differential imwe ku mutambiko w'inyuma icyo gihe yaba yabaye two wheel drive hari ubundi buryo rero kuri ya gearbox yacu aho bimaziriye gusohoka haboneka kandi ka unity cyangwa ikindi gice gifata izo mbaraga kikongera kikazijyana ku mapine y'imbere icyo gihe duhita dukoresha aho four wheel shaft ikava ku gice kuri iyo unity aho bitandukanira ikajyana ku yindi differential y'imbere ubwo tukaba dufite differential unity ebyiri iy'inyuma n'iy'imbere noneho za mbaraga zivuye muri gearbox zigahita zigenda ku mapine y'inyuma zikajya no ku mapine y'imbere ariko iyo differential y'imbere yo ntabwo ihoraho ni ukuvuga ngo umuoperator niwe uyingejinga cyangwa se akayishyiraho bitewe n'uko abishaka kuko iyo ihoze irimo birumvikana imashini ibiri gukoresha imbaraga nyinshi z'umurengera kandi wenda hari igihe zidakenewe cyane cyane nk'iyo tutari mu murima burya ntabwo tuba dukeneye izo mbaraga nyinshi cyane icyo gihe rero iyo differential y'imbere arayidesactiva cyangwa se akayikuraho agakoresha iy'inyuma iri direct gusa icyo gihe rero hari revie n'ubundi akoresha agahita yishyiraho cyangwa se hakaba hari akabuto akanda niba ari electric akayishyiraho biterwa na komande ariko byumvikane neza yuko tugira two wheel driver tukagira na four wheel driver cyangwa se tukaba dufite izo systeme zombi icyarimwe
aho dushobora kuzishyiriramo icyarimwe cyangwa se tugakoreshaho imwe igihe cyose ariyo dukeneye yonyine. Hari torotoro rero ntoya ya indi torotoro ifite amapine abiri, iyo twari tumaze kuvuga yari torotoro ifite amapine ane. Iyo torotoro y'amapine abiri rero akenshi bayita pawatira nyinshi. Transmisiyo yayo nayo itandukanye ho gatoya n'iya torotoro y'amapine ane, aho navuze ko igice cya crash cyangwa embrayage kiba gifunze kuri flywheel. Kuri iyo y'amapine abiri ho ntabwo ariko bimeze, ni ukuvuga ngo hagati ya flywheel cyangwa cya gice cya nyuma cya moteri na crash hazamo imbere, kubera ko ntabwo byegeranye. Bisaba ko imbaraga ziva kuri flywheel zikanyura kuri V-belt cyangwa kuruwa zikagera noneho kuri crash. Iyo zigeze kuri crash bya bindi bindi byo kuri gearbox na differential byose biba bisa no kuri ya transmission ya torotoro y'amapine ane. Itandukaniro ni uko hazamo izo vimberike hagati ya flywheel na embrayage. Ibyo tandukaniro byonyine, ibindi byose birasa. Uko icyo gice rero cya transmisiyo wagifata neza muri rusange, nk'uko nakomeje kubivuga, navugaga ko ari igice gifite amapinyo cyangwa giyazi mo imbere, ndetse n'indi mitambiko igiye ifunze bayo magiyazi myinshi igiye itandukanye. Urumva ni ibyuma biba binyuranaho, donc moving parts nyinshi. Aho hagomba kuba harimo amavuta rero, amavuta yabugenewe. Kuri torotoro amavuta ya gearbox ndetse na ya differential aba ari amwe, tugomba kumenya yuko arimo ageze ku kigero gikwiriye, kandi ari ya yandi ya karite navuga ko yagenwe n'uwakoze iyo torotoro, ukayitaho ukamenya ko ugomba kuyahindurira amasaha bagennye, ukamenya ko buri gihe ari ku gipimo gikwiriye. Ibyo biba bikwiriye. Hanyuma ikindi ni ukumenya nyine gushyira ku magiya neza, ukarekura embrayage neza cyangwa se crash neza, ubundi ukareba mu gice bigaragara hanze, ukareba ahajya grise ukayihashyira. Navuga ko muri rusange ibyo ngibyo. Ubundi ikindi no kumva ukumenya urusaku rwa torotoro yawe, kuko iyo irimo gukora neza ukamenya ngo ibitanga urusaku rumeze rute, kuko hari igihe n'urugero nka diferensho yakwangirika cyangwa se giya runaka y'indani ikameneka, icyo gihe urusaku ruhita ruhinduka. Icyo gihe rero uba ugomba kurwumva neza, ibyo nabyo birimo twabibara mu gufata neza icyo gice cya transmisiyo muri rusange. Hanyuma rero dusobanuye mu buryo busa nk'aho buri tekinike imashini yacu ya torotoro dufashe iki gice cya transmisiyo ndetse n'icyabanjije cya moteri muri rusange. Hari inama rero nk'umuntu ukoresha iyo torotoro yagombye kwitaho, cyangwa se hari ibyo agomba kwitwararika muri rusange, ni ibiki? Ni ukuvuga ngo muri rusange niba uri umufareta ugukoresha torotoro, ugomba kumenya ko ubuzima bwayo ndetse n'ubwawe bugomba kuba bumeze neza butari mu byago. Bikavuga ngo nk'uko twabibonye moteri yawe yitayeho, uba ugomba kumenya ko amazi n'amavuta
byose biri ku kigero gikwiriye. Ubwo ndavuga amazi ku gice cya moteri ndetse n'amavuta ku gice cya moteri n'icya transmission byose muri rusange. Ukamenya yuko bimeze neza, ukareba ya mapine yawe niba ameze neza, harimo umwuka uhagije kuko umwuka mukeya waguteza ibibazo. Ukamenya ko amaburo afunze ibice bitandukanye bigaragara hanze afunze neza, uko yafungutse ushobora kuba uri kugenda ukajya kubona ukabona ipine riraguye, icyo gihe ni ikibazo. Ibyo byose ugomba kubyitwararika ukabireba kugira ngo umenye ko urimo gukorera muri kondisiyo nziza. Hanyuma ikindi, niba utwaye waba uri kugenda mu muhanda cyangwa se waba uri kugenda mu murima, ugomba kwitwararika ukamenya ngo iyo turi ahantu hamanuka ntabwo duhindura vitesi, kandi iyo tugiye guhaguruka duhagurukira muri vitesi ntoya. Intoya nge mvuga ni kuva kuri rimwe kugenda kabiri kuzamuka gatatu, ubwo mba nahereye ku ntoya nzamuka. Wajya guhagarara ugahera ku yo wari ugezemo ukongera ukamanuka nk'uko wazamutse. Niba wahereye kuri rimwe, kabiri, gatatu, kane, ukaba ugeze kuri iyo kane ukaba ugiye guhagarara, n'urugero ugomba kuva kuri iyo kane ukanyura muri gatatu ukanyura muri kabiri ukagera kuri rimwe. Ibyo byose ukabinyuramo ubikurikiranyije uko nguko, kuko iyo bitabaye gutyo hakabaho gusimbuka vitesi biteza ikibazo, cyane cyane nk'iyo umanuka cyangwa wari uri kuri spidi nini cyane ugashaka kuza kuri spidi ntoya urangiza kuko hariho nk'iyo nabonye yahise imeneka broke moteri, pisto ihita isohokamo hanze ica mu rubavu isohoka hanze. Kubera iki? Kubera ko yavuye kuri speed nini ashaka guhita ajya kuri speed ntoya, icyo gihe rero uba wangije. Yumvikane ko icyo nicyo kwitwararika. Ikindi nari nkivuzeho, niba tumanuka turi ahantu hamanuka tugomba kwitwararika, tukabanza tukamenya ngo tugiye kumanuka ahantu hameze gute, cyane ko n'ibyapa nk'iyo ari mu muhanda barabitumenyesha. Buriya niyo mpamvu baba bagira ngo witegure ukamenya ngo ahantu ugiye kumanuka ni habi, hameze nabi cyangwa se haracuramye cyane, ugategura vitesi igomba kuhamanuka. Byanga bikunda vitesi yakabaye izamuka aho hantu ubundi niyihamanuka, niko babivuga. Ushyiramo vitesi rero wizeye yuko iri buze kuhamanuka, ukirinda kuza kuyihindura ugezemo hagati, kuko iyo uyihinduye ugezemo hagati biteza ikibazo. Iyo wari ugiye gushyiramo ishobora kutajyamo, ndetse washaka no kugaruka mu iyo wari urimo nabyo bikanga. Icyo gihe rero bitewe n'uburemere bw'imashini n'umutwaro ufite, ishobora guhita yirukanka ikagenda bugari. Ikindi ni iyo urimo gutwara ari ibintu bita gutera indobo cyangwa se kuyishyira uwemoro, ni ukuvuga ngo nta vitesi irimo, kugira ngo akenshi babikora ngo babe bari kugabanya consommation, ariko ntabwo ari byo. Mu gushyira ubuzima bwawe mu byago birabujijwe, kuko uburemere bwa taragiteri cyangwa torotoro ndetse n'ibyo uhetse inyuma nibyo biyitwara, bikaba byayitwara. Rero wajya gushaka gukora kuri feri ugasanga byanze, icyo kikaba ari ikibazo nacyo. Ikindi ni uko mbere yo guhindura vitesi, niba turi kuri manual transmission, mbere y'uko uhindura gear yawe ugomba kumenya ko clutch wayikandagiye wayigejeje hasi, watandukanyije moteri na transmission ku buryo bwuzuye, ukabona guhindura vitesi yawe ukongera ukarekura clutch ikagenda. Kandi ibyo byose ukabikora vuba kandi witonze. Bisobanuye iki? Bivuze ko uzabikora mu kanya gatoya, ariko niba ari ukurekura crash ntabwo urekura ngo bigende bikubiteho, kuko iyo bikubiseho nta handi ubona yishe, ugomba kubirekura gahoro gahoro. Ikindi nanone navuga ni uburyo bwo guhaguruka muri rusange. Hari igihe guhaguruka abantu bahaguruka nabi, hari naho hari process, hari uburyo abantu niba torotoro yawe yari ihagaze iranazimije ugiye kuyitwara, ugomba kuyinjiramo ukigeramo ukicara ukambara umukandara ubigenewe, warangiza ugakandagiza ibirenge byawe, ikirenge cya mbere kigomba gukandagira kuri feri, ikindi kigahita gikandagira kuri ambreyaje,
hanyuma ukareba niba amavitesi yawe yari arimo ugashyira muri poemo warangiza ukora moteri yawe. Wamara kuyatsa ugategereza ya minota ya wa mapu kugira ngo moteri yawe izamure ubushyuhe kuri cya gipimo twavuze cya nyacyo gituma moteri ikora neza. Iyo icyo gihe kimaze kugera uhitamo vitesi yawe, icyo gihe ni iya mbere nishaka kujya imbere. Hanyuma warangiza ku birenge byawe kugira ngo ubirekure neza, urabanza ukarekura gakeya kuri ambreyaje ukumva ko ibyavi bya moteri bihindutse. Iyo rimaze guhinduka, ubwo biba bivuze ko hari imbaraga za moteri ndetse n'iza gravite ziba zabaye ekilibure, bivuze ko ubwo noneho wahaguruka ukarekura kuri ambreyaje gakeya na feri, noneho ukabitwarira ya feri yawe ukayivaho, noneho ugahita ugendera kandagira ku muriro ukaba wagiye. Ambreyaje ubwo wabirekuye byose ukagenda, hanyuma ugakora za manitire zawe zisanzwe, wajya guhagarara ugatangira kuri feri, ubwo wamanuye za vitesi zawe wazimanuye nk'uko twabivuze, ugakandagira kuri feri gakeya, hanyuma ugahita uboneraho no kumanura ambureyaje itaragera hasi. Ambureyaje ikagenda ukabigereza hasi icyarimwe, ukaba urahagaze, hanyuma ukongera ugapangura ugashyira muri wemoro uko wari uri muri tesi ya mbere. Wamara kubigeza aho ngaho ugashyiramo parking brake, warangiza ugategereza ya minota yawe mike yo kugira ngo moteri ikuringe down ihore, hanyuma ukazimya. Wamara kuzimya ugahita urekura ikirenge cya ambreyaje cya feri kikirimo, ukongera ukarekura feri nanone ukayisohokera ukagenda. Bakunzi ba Torotoro rero, mwakoze gukurikira iyi nyigisho, tubashimira ko n'izindi mugenda mukomeza kuzikurikira, ariko turongera kubibutsa gukora subscribe kugira ngo mujye mukomeza mubona n'izindi nyigisho nziza kandi zirahari. Mwakoze cyane.